ndagira ngo mbanze babwire ngo abantu mwese mwari nari mfite umwenda wo kwambara igitenge wari uyu munsi kugira ngo umwenda gukuremo kuvuga umugore ndi Colonel Stella Uwineza nkaba mba mba mu ngabo z'igihugu mu mutwe w'ingabo zirwanira mu kirere kifuza kumenya nabahe bagore batatu mufata nk'icyitegerezo mu buzima bwanyu kandi mutubwire n'impamvu batatu gusa niyo barenga nta kibazo uwambyaye rero nawe dukunda kubabona muri kumwe n'abuzukuru twabonye kandi ko ari abakobwa ahubwo nibagiye kubazana hano Sinzo ukuntu byancitse wa mbere namwise ngo yitwe abe wa kabiri umukurikira mwita agwize birimo philosophy ndabasobanura icyo bivuze ku ukibyumva nta ushaka kudasobanukirwa neza ibyo ari byo muraho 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 iyo byiza cyane kuri mwese mudukurikiye kuri mwese mugurikira Host TV show ibiganiro byacu bya buri munsi muraba umumaro nkora mbivuga umunsi ku munsi muraba umumaro Imana ikomeza igibaho umugisha myinshi cyane itagabanyije umunsi mwiza w'abagore kuri mwese umugore wese udukurikiye muri aka kanya wese aho uherereye hariho hose mwifurije umunsi mwiza w'abagore natinze ariko nanone mbese narindi mu bintu byinshi twa dufite umunsi mukuru byari ibirori bikomeye cyane ndaje mba history ukuntu ibintu byari bimeze sasa rero uyu munsi mbere yuko ndabahereza iyo nkuru y'ibyo niriwemo bijyanye n'umunsi w'abagore ndagira ngo mbanze babwire ngo abantu mwese mwari nari mfite umwenda wo kwambara igitenge wari uyu munsi kugira ngo umwenda gukuremo wabona katambereye muvugisha ukuri simbizi amamodeli ntabwo nzi menshi nabagiye kubabeshya y'ibitenge ariko nyine umwenda wanjye ndumva ari uyu nguyu nagerageje mu by'ukuri mu bushobozi bwanjye mbese mu mbaraga nkeya zanjye zo kutamenya ibijyanye n'igitenge ariko ntabwo nshobora kumva umunezero cyampaye ndi kumva nishimye ndumva wagira ngo nashyushye wagira ngo nyine n'ubundi ni nka kwa kundi urabona kuri Noheli akenshi abana babaga babagurira imyenda mishyashya ukarara unawigera mu ijoro sinzi niba nabwo ibyo byarababayeho ngiye ibyo ntibyambagaho nijoro ukara wigera ukumva ntiuri buke mubashe kuwambara uzi ko kera bajyaga bangurana kamambiri mu gitondo we nijoro nkarara n'ukuri ndi kuzigera nzazijyana ngo nzazogera mejo nzirwa nzizengurukana yesu we nuko rero nanjye niko nabaye muri uyu mwenda wanjye witwa igitenge abantu dukaraza baransereza ariko bari baravuga ngo ariko barimo kumbwira ko kambereye nyine nuko buri munsi yari afite amatsiko yo kundeba ariko ntababeshye nanjye ubwanjye nari nifitiye amatsiko yo kwireba nambaye igitenge ukuntu ndi buze kuza kuba meze ariko ndumva nishimye cyane namwe muraza kuza kumbwira uko byagenze umunsi mwiza rero w'abagore aho muherereye hose umugore wari we wese ni ukuri wiyumvemo umunezero wumve ko ari umunsi ukomeye cyane ni umunsi utangaje ni umunsi mwiza ni umunsi mwiza by'umwihariko ku bagore n'abakobwa nyine muri rusange twese buriya ngo tuba turi abagore hanyuma rero reka mbahereze story ukuntu ibintu byagenze uhera mu gitondo kugira ngo umumbone nyine muri iki gitenge nubwo nzanye n'ikiganiro natinze kugira ngo nyine mumenye n'ahantu nagiye byagenze gute njye kubaye inkuru abantu batabashije kuza muri BK Arena aho ahizihirijwe nyine umunsi mpuzamahanga w'umugore ku rwego rw'igihugu hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda byari bimeze bite sasa reka ntangirire nkimara kubona invitation sibyo nkimara kubona invitation nyine bantumiye guverinoma bamaze ku abantu muri guverinoma batumiraga nyine abantu bazaza muri uwo munsi nkibona invitation na se nshyuha mutavuga mana ushimwe nyine yuko ibintu nkora hari abantu bashobora kubibona bakabona ko bifite agaciro nyine donc izina ryawe rikabasha kugira you know ahantu barimenya hari buze kuza gutuma ushobora kugaragara nyine nkora ibiganiro by'umuryango
byaba bibabaje haramusabaye ibirori nk'ingi by'umunsi w'umugore nyine host vision ntibashe kwaboneka rero niyo mpamvu nyibona invitation numvise nishimye numvise ko nyine leta ihereza n'agaciro ibyo ibyo nkora ubwo buri wese nawe yakwivugira ku ruhande rwe niyo mpamvu nahise numva nde excited numva nishimye cyane ntavuga nimizaza nta kimwe kimwe gishobora kumbuza ubwo ibyo ngibyo birarangira umunsi wo kugenda wari uyu munsi mu gitondo nababeshye guhera nimugwa ndwo ndavuga manage ejo nzambara iki none wonye sinari nzi yuko abantu akenshi iyo bagiye kujya hariya bakunda kwambara imikenyero ntabeshye ntabwo nari mbizi none ubwo ngiye rero nari ndi gushaka mu dukanzu mu dukostime ejo ndimo ndazana dukorana se nzambara iki costume ikanzu igitenge none aho gatenge kanjye nkabona agatekerezaga ariko natekereza ko ndi bujye mu bantu umvise ni ziri bonye nari kwikubita muri arena mere ko ari story nari kugwa hasi abantu bakumvirwa urumva ndavuga nti oya ntago ndi bwambare igitenge ngo njyane muri arena nde nashakishije umwenda kugeza igihe nyine mboneye agakanzu mbona yuko yiyubashye nyine ari abantu bakuru hanyuma ndayambara abariyo njyana ubwo nyine nari story y'imyenda kugira nyine agaciro icyo kintu nari nagihaye ubwo ibyo birarangira turagenda rero tugera kuri BK Arena neza cyane umuntu utaragiyeyo uzagiyeyo habiye ibintu byinshi birori bitandukanye ngiyewe ntabwo ari ubwa mbere nari mpageze ariko nanone nyine bwa rugambi nari mpageze ku munsi mpuzamahanga w'umugore ubwo turagenda tujya ku mirongo nyine tuvuye kwinjira kugira ngo twerekane ama badge atwemerera kwinjira ku mirongo byari byiza cyane donc twari kugiyeka ku mirongo nabandi bantu bose mu ndandi kumwe n'abayobozi bakomeye abagore mu nzego za leta zikomeye aba minister aba député aba rimbuzindi bacuruzi ndandi kumwe n'umushiti wanje na Antoinette niwe twari turi kumwe ku murongo Miss Nishimwe Naomi donc twari benshi hari abantu benshi ikimwe mu bintu nakunze nanone kuri iyo mirongo twari turiho nuko ntabyo kuvuga ngo ni kanaka uri umuyobozi muri izi nzego zinizi ngo bagiye guhita gucisha ku bandi bantu oya byari ku murongo twese which is good ni byiza cyane byanyoheye byari n'umwanya mwiza kugira ngo nyine muhure n'abantu ye networking sibyo aha uko twaturinjiye tukinjira muri BK Arena hasaga neza hari hateguye neza byari ibintu byiza nyine ha hantu ugera ugahita wumva yuko hari mu mudu nziza hahani nyine ubona ukabona abantu bose bari kohererezanya energie ziri positive urabyumva donc handi nyine ugera ugahita wumva ibintu byose biraryoshye byashyushye abantu bose nyine bishimye harimo abamama benshi n'abapapa bamwe na bamwe bafite ibintu ubwo bari runaka bagiye bahagarariye cyangwa se imiryango runaka cyo mbega ibintu byiza hasaga neza abantu bari bakoze decoration yari nziza cyane decoration yari nziza abantu basa neza nkaho utamuramo n'abamama hahisaza mu bamama benshi cyane batandukanye bakaza akampobera akambwira ko bankunda biraryoshye ntabwo mushaka kubyumva uburyo ibyo bintu biryohamo ye aba mama batandukanye bari mu nzego nkuru za leta akaza kakubwira ukuntu agukunda akori ukundi akundi ibiganiro byawe uvuga kumbi burya bya bintu nkora ntabwo mpfa kuvuga gusa nta nubwo nza n'abantu baza kuvuga ibintu biraho gusa ahubwo nkora ibintu abantu bakunda yego rero bitangaye ni byiza n'ubyo unahura n'umuntu ukunda ibintu akora nk'ukazanjye n'ukuri ugenda utabimubwiye sibyo kuko ni motivation ni byiza umenya nyine gukorera abantu nuko aba mama bakazi hari bakansuhuza nyina babashije kumenya nanjye nsuzanya n'abandi bantu bo tumubona hasanze abo twa twicaranye urumvanijanye na Anto n'inshuti yanjye Antoinette kundi kumuvuga mwese mura abenshi muramuzi ni marene wanjye twarakoranye ibiganiro byinshi hano twari turi kumwe ne twe twicaranye ubwo nanjye kuvuga ku bya deco ukuntu deco yari imeze hari adekoye neza cyane abantu basa neza mbese mana yanjye ntabwo mushaka kubyuka byari byiza pe nyine hahanda ndababwa hari mu mudu nziza nuko ibya deco bivaho ubwo turicara nyine nari ndi kumwe na Anto hirya cyacu twari twishanye na Miss Muheto, Miss Naomi, Miss Jory, Kate Bashabe, ba Young Grace na Passy, merci wo muri Gen Z comment banyivuze neza mbese
harimo ubwo ni bamwe mu bubonzi cyangwa se namwe impamvu mvuze ayo mazina n'uko nzi ko namwe abenshi mubazi ubwo ngabo twe turi ku murongo umwe kwa hanyuma Baskovia ba harimo abanyamakuru benshi cyane abandi ba influencer benshi n'abandi bantu rero sasa aba mama bandi bari mu nzego za leta abacuruzi aba you know abayobozi abadepute abasenateri abaminisita byari biro byiza murabyumva biraryoha nyine turaririmba turabyina turizunguza mbese byari ibintu byiza cyane kandi ubona ko nyine buri muntu wese yishimiye uwo munsi yajemo noneho rero haza kuza kugera igice cyiza cyane kimwe mu bice byanshimishije cyari kirimo abakobwa n'abagore biteje imbere wow nimba ari ikintu kinezeza kumva nimba ari ikintu kinezeza kumva no kumva nyine umuntu witeje imbere urumva atemeye uyu mwaka iravuga ngo umugore mwiterambere donc muri urugendo rw'imyaka 30 umugore mwiterambere umugore mwiterambere muri imyaka 30 kumva umuntu ati avuga nyine ibintu yagezeho muri imyaka 30 ikintu bihita bigwa wowe nkanjye waruhicaye ikintu nahitaga ntekereza numvaga abandi ariko ndi muntu kwiyumva nkavuga ku mana urangiye mu myaka 30 nagezehe nageze kuki navuye kuki nageze kuki nawe nkuri cyaka kanya wewe wavuye nawe uhita ubyibaza mu mutwe nge navuye hehe nageze kuki mwiterambere ryanjye nkanjye ku giti cyanjye navuye hehe nageze hehe mwiterambere ry'igihugu buriya iyo wagize yo ubwawe wagize iterambere n'igihugu nyine kiba cyarigize biro automatique nese wagira iterambere gute muteze imbere igihugu cyawe wabufite ikibazo rero nawe udukurikiye muri aka kanya uhite ubyibaza tuvuga ngo amagandi bantu bagore ko arimo baravuga ngo bateye imbere harimo umwe watangiye yatubwiye ngo ni umukobwa w'imyaka 28 ngo ndi umwana muto w'imyaka 28 abantu bose babarasetsa ati umwana muto w'imyaka 28 wabuga ni umwana imyaka itangirira hehe itangirira hehe ikarangirira hehe ko abantu basetse imyaka 28 ntabwo nawe akiri umwana muze kuza kumbwira ukimubona njye nyimubona nuko nabona gasaba umwana we yateye imbere mu bikimwe akagira imana kwa kundi ushaka kureba umuntu ugahita uvuga ngo brasi yateye imbere mu bikira wajya kureba yavuga yavuze twese tuzuga tuvuga ngo aha okay mama okay umwana atajya tubwira ukuntu nyine donc ukuntu yiteje imbere ukuntu hari isoko y'amazi iminsi yaratsindiye rya 300,000 riri mu turere dutandukanye mani n'umwana w'umukobwa muto nyine wabwa n'imyaka 28 kavuga what utwe n'ubu mbivuga nkumva urumeza ndi gusesa urumeza kuba ngo ntabwo ntinya kujya guhatanira isoko rya miliyari wow umwana w'imyaka 28 mama kanguka dukore dushakisha amafaranga ariko mu buryo bwiza sibyo hanyuma rero uwo mwana w'umukobwa atubwira iyo story magaze hano nk'umukobwa nshimira uburyo abana bakiri bato b'abakobwa twateye imbere natangiye 2015 mpinga ibirayi nyuma nza kubona na avansanere imbere amafaranga naje gukura mu birayi niharise ntago naje kuyabika nk'umwana w'umukobwa nagerageje kwiyongerera amashuri ubu ndi umwana uri mu mwaka wa nyuma mu ishami ry'amategeko nagiriwe icyizere nk'umwana w'umukobwa kubera ko nari narafunguye kampani yitwa DB Ibeshaho Limited dushimira Imana Beatrice Ibeshaho Limited naje kugirirwa icyizere nk'umugore w'umukobwa nza guhabwa isoko mu karere ka Burera Kamonyi na Muhanga nza kubafasha mu gusupplyinga ibigo by'amashuri aho baje ku misoko rifite agaciro ka 300,000 aho naje kubona ari ngombwa kujya nihutisha iryo soko bari bamaye naje kwiguriramo imodoka ya fuso ifite agaciro ka 50,000,000 biraryoshye birashimishije ku kigero udashobora kubasha kumva ko kingana hazamo umukoroneri umugore nyakubahwa first lady all protocols observed ndi koloneli Stella Uwineza nkabamba
mba mu ngabo z'igihugu mu mutwe w'ingabo zirwanira mu kirere. Nyirangiza amashuri yisumbuye nitegura gukomeza kaminuza twari mu ngando aho bari barimo batuganiriza kuri gahunda zitandukanye za leta ku bibazo by'igihugu ndetse n'uruhare rw'urubyiruko mu kubaka igihugu. Twaganiriye n'abayobozi batandukanye bo mu nzego za leta ndetse n'iz'igisirikare. Njyewe nabaye inspired nkunda cyane ibiganiro twagejejweho n'abasirikare hari harimo abagabo harimo abagore cyane ko twanakoraga izo ngando twambaye uniformu numva ko uwo mwenda nta ukuramo. Uko niko byagenze ingando zagiye kurangira nafashe icyemezo cyo kujya mu gisirikare. Ninjiye mu gisirikare noherezwa kwiga mu ishuri rikuru rya gisirikare hanze aho narangije ndi electrical engineer. Nyuma gato mba na ofisiye. Nakoze akazi gatandukanye ka gisirikare mu nshingano zitandukanye harimo n'ubutumwa bw'amahoro hirya no hino muri Afurika. Ari nako nkomeza amasomo n'amahugurwa ya gisirikare yisumbuyeho. Nanjye ndi koloneli w'umugore ufite inshingano z'akazi ndetse n'iz'umuryango. Ndubatse umugabo wanjye ntabwo ari umusirikare nkaba mfite n'abana. Izo nshingano zose kuba umugore no kuba umusirikare byombi ndabikora kandi nkabikora neza. Ngiye ku giti cyanjye n'ubundi nsanzwe nikundira abasirikare noneho kubona umusirikare rero sasa w'umugore nyine urabyumva ugahita wumva umunezero nyine uri mu mutima urumva ukuntu bimeze. Haza wundi mukobwa nanone ufite hano badusangiza histoire nziza cyane y'ukuntu yatangiye akazi n'ibiki n'ibiki byose nabyo murabyumva ukuntu byagenze ndi kubibyintroduza kugira ngo wenda mubyumve mwabashije kumenya ibyo ndi kuvuga ibyo ari byo. Nawe atubwira ukuntu yatangiye akazi kuri uyu munsi noneho ako kazi yanagasezeye uyu munsi afite kampani ye ikorera muri Sudani y'Epfo. Amazina yanjye nitwa Ebenezer ndi rwiyemezamirimo ufite kampani y'ubwubatsi mu gihugu cya South Sudan. Aba kandi ndi umwe mu bakobwa n'abagore batanu boherejwe muri Amerika mu mwaka w'2022 abagore bakora mu myuga ya siyansi n'ikoranabuhanga cyangwa imyuga yiganjemo abagabo. Ngiye muri kaminuza natoye civil engineering cyangwa ubwubatsi ngeze mu wa kabiri njya gusura umubyeyi wakoraga muri Sudani y'Amajyepfo hari mu kiruhuko cy'amezi abiri. Muri ayo mezi abiri numvaga ntaza gupfa ubusa nza gushaka kampani ikora ubwubatsi nsaba stage ndayihabwa nyuma y'amezi abiri ngaruka kwiga. Nasoje umwaka w'2015 nta kazi nahise mbona nakomeje kwa applyinga nk'abandi bose. Hashize umwaka umuntu umwe arampamagara mu mwaka w'2016 ambwira amazina ye ambwira ko ntamuzi ariko yambonye imyaka itatu ishize aho nakoreye stage ambwira ko yafunguye kampani y'ubwubatsi maze amezi atandatu ariko ko babonye kontra muri Sudani kandi bari gukorana na ambasade ya Amerika bakeneye umwenjeni ufite impapuro uwo bari bafite adafite ibyari bihagije. Ati ufukeneye akazi ndavuga ndagakeneye. Ndavuga ukeneye umukozi ryari ati n'uyu munsi ushatse wakurira indege. Ndavuga hoya mu cyumweru nitegure mu cyumweru naragenda musanga ndamukorera. Ukwezi kwa mbere yampembye amadolari 600. Ntago yari make ntiyari menshi nta kazi kenshi nari nzi nibwo bwa mbere nari ngiye gukora sinari nzi ibyo nkora. Ukwezi kwa kabiri mbona nkoze ibintu byinshi cyane ndambwira ya 300 ntago nyemera ariko buretse kumpemba. Ukwezi kwa gatatu narakoze ntarahembwa kwa kabiri. Ukwezi kwa gatatu narimaze kumenya none umushahara nkeneye. Sinari nzi uko bakora contrat ntago narize administration nagiye kuri Google ndeba uko bakora contrat nishyiraho umushahara wanjye nkuba ya yandi yari yampaye inshuro 3.5. N
ndangije nibuka ko ngomba kuzajya ntaha nshiraho inshuro nzajya ngomba kuzajya ntaha kandi akantegera indege nshiraho n'amafaranga ya transport na communication numvaga ataza kubyemera ariko numvaga mbikwiriye kuko nari nzi akazi nakoze naramuhamagaye mubwira ko hari contract nateguye ko yayisoma nkareba niba yayisinya mu byukuri nari nzi kwaza tuza guhira nko hagati ariko byose yarabyemeye nakoze ubundi mwaka ngeze tumaze gukora undi mwaka nyuma yo mezi atatu mbona y'amafaranga ntabwo nyiyemeye mbona kampani yarakuze nakoze akazi kenshi akazi kariyongereye nongera nandika indi contract nkuba kabiri nabwo yarabyemeye icyo gihe niho n'amasoko yari ari kwiyongera atangira kugira ikibazo cy'ibikoresho dutangiza akazi nari narizigamye murumuna wanjye yari yaje kudusura nawe yari yarizi comptabilité ndavuga ngo nshobora kukwizera buriya reka dufungure kampani se kampani iki ndavuga se kampani supplying ibikoresho by'ubwubatsi tinese ufite abakiriyanti ndavuga hari umukiriya ndi guteganya twakoze impapuro zose kampani imaze kuzura ibyangombwa byose nk'uko amategeko ya Sudani yabigengaga negereye umukoresha wanjye ndavuga cyacyo twari dufite ndumva nyifite igisubizo ati siki ndavuga murumuna wanjye dufite kampani njye na murumuna wanjye umuhamagare aguhe ibikoresho uzatwishyura niba duhemba uko niko kampani yatangiye nyuma y'imyaka ibiri kampani twaje no kubona n'abandi barwiyemezamirimo bahuraga nk'ikibazo nk'icy'umukoresha wanjye nabo dutangira kuba supplying ibikoresho dusupplyinga n'andi NGO yakoreraga mu gihugu cya South Sudan ariko nyuma y'iyo myaka ibiri numva wa mushahara ntago ukiri ngombwa ariko mba ndetse umukoresha atangira kubibona ko nenda kuzana indi konta aritanguranwa arantanga arambwira ati rero Benezeho turagushimira akazi dukorera ni byiza turashaka kuguha imigabane muri kampani hey. Numva ni igitekerezo cyiza nyakirana ibyishimo hashize amezi atatu nta kirakorwa mfungura amaso ndavuga ariko ubundi iyi migabane ndayikeneye muri kampani ye nibwo namwegereye numva hari ikindi nakora no kugisha inama bari banyegereye ndamubwira rero murankarakoze igitekerezo cy'imigabane ariko ndumva nabasezera mugashaka undi unsimbura kuko numva nkeneye gufasha mu murangi muri kampani yacu amezi atatu yarashize ashaka kunsimbura ntangira noneho ya kampani yari supply ibu by'ubwubatsi twakoze isoko rya mbere hashize amezi abiri nibwo nabonye isoko rya mbere ryari rihagaze nka miliyoni 22 z'amanyarwanda turayikora nyuma yaho twakomeje gukora muri Sudani no mu ntara kugeza ubu ngubu aho dutekereza kuzana ishami mu Rwanda urabyumva ni abakobwa ni abamama bato bakiri bato ntabwo hari harimo abantu abyo kuvuga ngo ni ibintu ngo by'inkuru z'abantu bakuru cyane oya batoya bivuga ngo mu myaka 30 birashoboka yuko waba hari ahantu wageze donc niba ufite imyaka 25 27 28 29 ingahe wagombye gutangira kuvuga uti harya ngiye ngeze nyumve ko ibintu ari ibintu by'abantu bashaje hari abantu bishyizemo ngo nzakira ngo ariko nabaye musaza ngo ubese ngo aramukikire ngo muzi ngo w'umwana uriya mwana y'imyaka 28 afite isoko rya miliyoni 300 atwe ko ahatanira amasoko ya miliyari ukimara ntagushaka kubyimajina ngewe mahana we nanyemerera tuzamutumira hano aza dusangize urugendo rwe mbaye nanabimwisaba yo wenda ningira imana kino kiganda akazakibona ni ukuri nawe ndibaza yuko wenda abantu benshi bashobora kuba banamubona ntibamenye ko afite ayo mafaranga urabona ubundi tumenyere ko impamvu twanda bitekereje wenda bamwe muri twebwe bagasa uyu mwana yari yageze kuki ego tumenye ko abantu bakize baba bafite ewana nyine wibona harimo n'ikantu kw'agakabyo urumva ufite akantu kw'agakabyo n'akantu iyo turu nyine ubona cyangwa se byibushya afite inda afite nta na kimwe yari umwana uri simple ariko nyine wawu nyine ushobora kwishimira kumva story ye njye naryohewe cyane ndibaze ko namwe abantu muri buze kuza kumva muri buze kuza kuryoherwa abo bakobwa n'abamama abo bamama donc abo bakobwa n'abamama bose batubwiye ati mubanyaje zabo byari biryoshye cyane byari ibintu byiza ku kigero mudashobora kuvuga urukingana kamaze nywa amazi ndayavuze si byo turakomeje noneho ubwo abo bavuga ubuhamya birarangira hanyuma rero haza gukurikiraho ijambo ry'ubushyitsi mukuru yari perezida wa repubulika Paul Kagame
ngiye ku giti cyanjye nubwo mbere nisha ahantu nshaka kumureba neza neza nyine hafi ni nishimye mbese kwa kudu umuntu ntago mushaka kubyumva munezero cyaye wowe nyine hahandi uri kuri president ukaza rimwe nuko muramureba neza ndi kumubona neza nyine ko ari niwe ndi kumwibonera bya biryoshye nishimye cyane atatuganiriza nyine nk'umubyeyi ari kuganiriza nyine abana be you know bya nyine biri Germany biryoshye ariko nyine atubwira ijambo ryiza cyane mukubohora iki gihugu uko byavuzwe n'umugore yagize uruhare runini mu ibohora ry'iki gihugu no ku rugamba bari bahari ibindi ni ibisanzwe rero tuzi twese umugore no mubyeyi ndetse urera abana nari ngiye kuvuga ngo akarera n'abagabo abagabo ubwo mutureba haturirarira gusa ariko udafite umugore umufasha akamwubaka biba ingorane urumva rero niyo mpamvu umugore yitwa ko ari inkingi y'urugo inkingi murayizi ariko inkingi iba y'urugo yo ntigenda cyane n'abaturi muri iyo nzu inkingi irimo ariko umugore nk'inkingi utagenda cyane abazwa ibyo mu rugo akabazwa n'ibyo hanze urumva rero ko ari inshingano ikomeye cyane n'abajya bibaza cyangwa bashakisha ngo ariko ngo umugore kumuha uburenganzira bituruka hehe ahatumvikana ni heze ubwo kitumvikana ni iki ko ahubwo impamvu nicyo dukwiriye kuba tuvana mu nzira kugira ngo ibintu bigende neza ni ukutitambika imbere y'umugore ngo umubuze amahoro cyangwa umubuze ngo umubuze ubundi ibimugenewe ari byo burenganzira nk'ubwa buri muntu wese umugore afite uburenganzira afite aho bushingira ku bikorwa ku myumvire kubaka umuryango ntabwo rero yanahezwa no mu kubaka igihugu hanyuma ikindi ntabwo mu bintu by'ihohoterwa byo ni ugukabya ntabwo bikwiriye kuba na gato ntabwo bikwiriye kuba na rimwe nta n'ubwo abantu bakwiye kubyihanganira
Ariko kuvuga ngo ntabwo abantu bakwiye kubyihanganira reka mbanze mpere no ku mugore ubwe ntakwiye kubyihanganira Hari abagore bake bamwe bashobora kubyihanganira kubera amateka bakumva ko ikije cyose cyemerwa cyangwa ko iyo umugabo yarakaye iyo yabuze ikindi akora ko yazaga umujinya wose akawumarira ku mugore ubwo se nta nubwo nzi ko ari ikinyarwanda icyo ngicyo si amajyambere si ikinyarwanda ntabwo biri mu muco w'inyarwanda byavuye biturukaye umugabo gukubita umugore wagiye ugahimbira ku bandi bagabo bakagukubita sawa aho se harimo ubugabo ki ibyo ntibikwiriye kuba nari nabusa ntukwiriye kubyemera mbere yuko abandi bantu babyanga wowe ntukwiriye kubyemera umugore ni umuntu ukomeye bamwe mu bibazo bajya bamubaza bamubaza ukuntu abagore afata nk'aba nk'icyitegererezo bamaje batatu ariko ahita avuga ngo bose muri rusange ariko nanone agaruka kuri mama we kifuza kumenya ni abahe bagore batatu mufata nk'icyitegererezo mu buzima bwanyu kandi mutubwire n'impamvu batatu gusa niyo barenga nta kibazo ko ari benshi ni bose pe abagore bose iyo mbonanye n'ibyo bakora ariko ku buryo bw'umwihariko ngira ngo twese uko turi hano cyangwa n'ahandi ku isi hose hari utavuka ku mugore ariko kubwira ngo yaturutse ahandi ngo ntabwo yavutse ku mugore nawe uwambyaye rero nawe icyo mbivugira kubera amateka mabi y'u Rwanda ya Afurika iki urabizi ko bamwe muri twe hari benshi wenda bandi hano twari twarabujijwe uburenganzira turi impunzi yanabaye impunzi ndi umwana w'imyaka ine uko ibyo twabinyuzemo rero bajya bavuga abantu impunzi amakampu abantu babayemo muribuka kuva na kera rero ubwo rimwe najyaga nseka aba bantu bakomeye ku isi bakaza bakadukubita inkoni ngo hari impunzi hariya bamwe narabwiraga ariko mwebwe mumbwira gutyo mwe mwigezemo impunzi murabizi muzi uko biryana njye ndabizi kubarusha ntabwo ari igihe wakwifuza umuntu kwa impunzi kuko nabibaye kurusha imyaka myinshi kurusha abandi bose araba impunzi umwaka umwe ibiri itatu ine bagaca ibikuba bakavuza induru ibintu bigacika ntawe ukwiriye kuba impunzi n'umunsi umwe ariko jye nabaye impunzi imyaka makumyabiri n'indi ndabyumva rero ntabwo ari byo nabwiwe abo tuvukaho
ukuntu batunyujije muri ibyo bintu bikomeye muri ibyo bihe bikomeye tukageza kuri uyu munsi ugomba niyo utabivuga buri munsi ariko mu mutwe urabyibuka urabyibuka wibuka waguhetse guhungisha gukiza byari byose ubungu nyine aba hari impamvu ubonamo umugore wese ko anyura muri ibyo cyangwa akora ibyo cyangwa yakoze ibyo aho byari bikenewe hanyuma kubijyanye n'abuzukuru atavuga nyine ko yasabye uburenganzira ababyeyi ababyeyi babana abere abuzukuru yuko nyine hari amazina yabita dukunda kubabona muri kumwe n'abuzukuru twabonye kandi ko ari abakobwa ahubwo nibagiye kubazana hano sinzo ukuntu byancitse twashakaga kubabaza niki mubifuriza mu gihe kiri imbere yababo ndetse n'urungano rwabo kuri abo babiri nagize amahirwe nasabye ababyeyi bababyara ngo bampe uburenganzira mbite amazina mu mazina nabise nabigeze mbishaka mbigendereye birimo philosophy nyumvire wa mbere namwise ngo yitwe abe ndabasobanura icyo bivuze ku ukibyumva nta ushaka kudasobanukirwa neza ibyo ari byo kuba abe biva mu kuba ariko iyo bivuze ngo abe ni ukuvuga ngo abo wari we abo washaka kuba icyo gituma namuhaye iryo zina wa kabiri umukurikira mwita agwize agwize bivuye kugwiza bivuze uburumbuke sibye agwize ibyo azatunga ibyo yifuza values byose abigwize ugurumva rero ko naboneyeho umwanya wo kwihimura wo kwinigura ngo muri ayo mazina icyo nifuza icyo mbifuriza icyo nifuriza abanyarwanda bibe birimo nsorejeho rero no kwabwira ngo mwize gukomeza kugira umunsi mwiza abagabo banyu babiteho abasaza banyu babiteho inshuti zanyu zibiteho abakopa abafiance mwite kubara abo bagore umugore ni umuntu w'agaciro kandi nyine ni gutanga ubuzima ni we you know twese twavuye ku mugore urumva ko ibyo ni bikomeye umuntu ni umuntu w'agaciro kureko ndi kuvuga aho kugitege cyanjye iyi stile murabibona mute ni nziza cyangwa nabyishe gitanya cyane mwakibona mwebwe ngayo nguko nuko rero byari bimeze umunsi nuko nko wagenze wari umunsi mwiza antuka ngiye guhera nyibona message byahise bimbere umunsi w'umunezero byahise biryohera numva n'umunsi n'uyu munsi nguhaye agaciro kanini cyane biruta wenda uko nari nsanzwe nkugaha wowe utageze rero kuri Bike Arena aho iki igikorwa cyabereye nuko byagenze njye nuko byagendekeye wenda ndese abikubariye nuko ariko hari ikintu cyitwa vibe nziza iwawa we hano hari nyine mood nziza nyine hari abantu beza bafite energy ziri positive byari byiza pe twaganiriye neza byari biryoshye mwakoze cyane rero kubana natwe
reka mbareke nyagasana barinde ukomeze mugire ibihe byiza n'umutambwira ku kitenge cyambereye muramuri abana babi sibyo n'igishaka cyo kitambere muvuga ko kimbereye oya rata simba niganisha simba niganisha abo ahubwo nyine nuko ngo kudari nshoboye ashakwa okay bye